Imana ishimwe. Tuyiramburire amaboko, tuyihereze icyubahiro, tuyikomere amashyi menshi cyane. Hanyuma tugiye kuririmba indirimbo ivuga "Mwitinya, dufite Imana". Reka batuzamurire turirimbe, batuzamurire. Amen, amen, amen. Tuzamurire, ushyiremo neza. Zamura, zamura. Mwitinya, dufite Imana. Uko byagenda, ifite ubutwari. Imbaraga zayo ziri hejuru cyane. Ikimenyetso cyabyo nuko dufite agakiza. Mwitinya, dufite Imana. Uko byagenda, ifite ubutwari. Imbaraga zayo ziri hejuru cyane. Ikimenyetso cyabyo nuko dufite agakiza. Nk'uko wakijije wa mubyeyi wahetamye umugongo imyaka 18, ufite inzira wabasha gukoreramo uriya mwene data akabona ukuboko kwawe, ndetse n'abashiki bacu bakeneye imbabazi zawe, kuko ibyiringiro byacu biri mu bwami bwawe. Nk'uko wakijije wa mubyeyi wahetamye umugongo imyaka 18, ufite inzira wabasha gukoreramo uriya mwene data akabona ukuboko kwawe, ndetse n'abashiki bacu bakeneye imbabazi zawe, kuko ibyiringiro byacu biri mu bwami bwawe. Mwitinya, dufite Imana. Uko byagenda, ifite ubutwari. Imbaraga zayo ziri hejuru cyane. Ikimenyetso cyabyo nuko dufite agakiza. Mwitinya, dufite Imana. Uko byagenda, ifite ubutwari. Imbaraga zayo ziri hejuru cyane. Ikimenyetso cyabyo nuko dufite agakiza. Abo yagahaye, tuyizamurire amaboko, tuyihereze icyubahiro. Haleluya, haleluya, haleluya. Mutima wanjye tuza, ntutakaze amahoro yawe. Dufite umutabazi. Iwatahabaye Hana yari yarasuzuguwe na mukeba we Penina, yamuhaye umwana, iracyari ku ngoma. Mutima wanjye tuza, ntutakaze amahoro yawe. Dufite umutabazi. Iwatahabaye Hana yari yarasuzuguwe na mukeba we Penina, yamuhaye umwana, iracyari ku ngoma. Mwitinya, dufite Imana. Uko byagenda, ifite ubutwari. Imbaraga zayo ziri hejuru cyane. Ikimenyetso cyabyo nuko dufite agakiza. Mwitinya, dufite Imana. Uko byagenda, ifite ubutwari. Imbaraga zayo ziri hejuru cyane. Ikimenyetso cyabyo nuko dufite agakiza. Warakoze Yesu, kuko wakaduhaye. Abari bapfuye tuzize ibyaha n'ibicumuro, waduhaye agakiza. Haleluya! Mwami wanjye, mfite ubwuzu n'ishimwe byo kukubona. Mu maso Mukiza ndetse n'ibyaremwe byose bitegerezanya amatsiko yo kubohorwa ingoyi z'imiruho yahekeshejwe na wa mubisha Satani. Uzaza ryari Yesu, ko tubabajwe n'isi? Mwami wanjye, mfite ubwuzu n'ishimwe ryo kukubona mu maso Mukiza, ndetse n'ibyaremwe byose bitegerezanya amatsiko yo kubohorwa ingoyi z'imiruho yahekeshejwe na wa mubisha Satani. Uzaza ryari Yesu, ko tubabajwe n'isi? Nitinya, dufite Imana, uko byagenda ifite ubutwari, imbaraga zayo ziri hejuru cyane. Ikimenyetso cyabyo nuko dufite agakiza. Nitinya, dufite Imana, uko byagenda ifite ubutwari, imbaraga zayo ziri hejuru cyane. Ikimenyetso cyabyo nuko dufite agakiza. Nitinya, dufite Imana, uko byagenda ifite ubutwari, imbaraga zayo ziri hejuru cyane. Ikimenyetso cyabyo nuko dufite agakiza. Nkuko wakijije wa mubyeyi wahetamye umugongo imyaka 18, ufite inzira wabasha gukoreramo uriya mwene data akabona ukuboko kwawe, ndetse n'abashiki bacu bakeneye imbabazi zawe, kuko ibyiringiro byacu biri mu bwami bwawe. Mutima wanjye tuza, ntutakaze amahoro yawe, dufite umutabazi. Iwatahabaye Hana yari yarasuzuguwe na mukeba we Penina, iyamuhaye umwana iracyari ku ngoma. Mwami wanjye, mfite ubwuzu n'ishimwe ryo kukubona mu maso Mukiza, ndetse n'ibyaremwe byose bitegerezanya amatsiko yo kubohorwa ingoyi z'imiruho byahekeshejwe na wa mubisha Satani. Uzaza ryari Yesu, ko tubabajwe n'isi? Mbwirira mugenzi ngo Yesu aje kukuruhura. Wongera umubwire ngo Yesu aje kukuruhura. Ababyizeye duhaguruke dutere haleluya y'imbaraga. Pele sakota.